Serveur. Serveur. Yes kiriya. Tebuka tebuka hano kabisa, tebuka hano nkwereke. Tebuka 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 we. Karibu, karibu kiriya. Karibu muri hoteli iwacu. Oh, star. Tubakiriza iki se? Okay. Nywa amazi. Amazi, amazi kabisa. Okay, mwihangane byari bazanye nta kibazo. Akonje se cyangwa ashyushye? Ntari buze n'amazi ashyushye. Ashyushye, ashyushye kabisa. Mutegeze mwihangane. Okay, ntabwo. It is smoke Igbo. Amazi ashyushye kabisa. Amazi ashyushye. Icyaka cyari kimeze nabi kabisa. Ariko hano mushaka kumbwira serivisi inoze? Turagerageza rwose. Buriya muri hoteli ziri hano mu Rwanda zose, nitwe hoteli ya mbere y'inyenyeri 5 kandi itanga serivisi nziza. Wowe ndabibona pe. Ino serivisi ntibaho. Twe dutanga serivisi nziza ku buryo buriya boss, buriya niyo wagenda nyine ukazana n'umugore wawe, urabona ko wakundi imiryango ivuga ngo tugiye gusohoka. Ndakumva. Iyo ukazana umugore wawe n'abana bakaza bakicara hano, dufite piscine nziza hano inyuma. Baraza bakidagadura abana, nawe n'umugore mukeneye nk'icyumba. Ahubwo ngiye gutamba ipanga. Mukeneye nk'icyumba. Ni ibintu byoroshye. Habamo na lodge. Lodge? Hoteli y'inyenyeri 5 igira lodge. Tuba dufitemo ibitanda byiza cyane. Naho ubundi nanjye buramba nayibonye nigera kuri gate ndi kwinjiza imodoka, abasekirite bameze neza, umutekano unoze, ntabwo nzi ko ari kuriya byaba bimeze. Ahantu hose naciye, noneho hano inyuma ho hararenze ukwemera. Sasa noneho ubwira ubu nona umuryango wanjye, inshuti zanjye, abo tuziranye bose tugomba kujya dusohokera hano muri Classic Hotel. Aha niho hantu tugomba kujya dusohokera, ahubwo ngubu bitewe na serivisi mbonye hano mufite, ewana ubu ngubu mumenye ko mubonye abakiriya bahoraho. Naho ubundi kiriya nta kibazo, mukomeze muryoherwe, ubwo ikindi kintu muri buze gukina muraza kutubwira. Sawa nawe mwakoze. Mwakoze kabisa serivisi. We Kadogo. Yes boss. Umukiriya mbonye yinjira wamwakiriye. Uyu mukiriya nyine ari hariya namwakiriye, yaransabye amazi niyo namuhaye. Hanyuma umusiga wenyine. Hanyuma se ukumva ko ari iki kintu nyine cyakuzanye. Ese boss mukaza umwembera se no kuganiza abakiriya birimo. Ugira ubwenge, ugira n'ibigambo byose wirirwa wiyahuza, uba wanutse wavuze ibigambo kujya kuganiriza umushyitsi ngo ntabwo ushobora kubikora. Ese nyine ngira ibigambo byinshi, ariko ntabwo ngira ibigambo byinshi ku bakiriya rwose, nawe urabizi. Ariko mubwire ikindi, nukomeza kwitwara gutyo ndakwiruka. Njyewe abakozi nkoresha iyo bakiriye abakiriya basigaye hariya babaganiriza, cyane cyane koko nyine nkuriya waje ari wenyine. Ntabwo nari nzi ko nyine no kuganiriza abakiriya birimo, cyane nyine nk'umuntu uba wisohokanye nka kuriya bose ubwo wamubwira iki? Hano hari amagi nari mbanje gutogosa kugira ngo abakiriya bataza kuyabura. Reka mbanze nyakiremo mpite njya kumureba nta kibazo. Gira vuba uyatunganye amagi ugende. The blood of Jesus. I'm very stupid, I'm very foolish. Yeah. Ako serive. Yes. Unoze bitara amazi manini katiki. Amazi. Nyine urabona hari amazi tuba twashyize ku zuba nyine twategurira abakiriya kugira ngo umukiriya uri buze ashaka nyine ku mazi ashyushye duhite tumuhereza ku amazi ashyushye n'amazi. Aya ari gutuma amasazi. Buri mukiriya wese ushaka amazi ashyushye tumuha kuri aya ngaya, abakiriya bose bataha bishimye. Iyi ni serivisi nziza bavugaga mufite. Amazi ari mu ndobo mu mukoroperamo. Bose ariko nawe wari wakunze serivisi. Cyangwa kari akajori ko muri wese. Akubusa akajori ko muri wese. Ariko mana nyagasani, nk'ibi ni ibiki koko? Wanjye ngiye kukuduza. Ngiye kukujwigiriza, ngiye kukubiza nyinshi. Basira cya kicoco warameze amazi ari mu kajoro, akajoro mu nyara wagegeraho. Ngiye kuguturitsa, nta mikino mfitanye nawe. Niwe bosi wa hano, niwe bosi wa hano. Ni gute mweretse umukiriya amazi ari mu kajoro? Amazi ari mu kajoro koko? Inongegera mu kazi y'ibyanwa bibi ikameza amazi ari mu kajoro ngo niwe bosi, niwe bosi wowe. Wowe turabonana, ntabwo munkira. Iyi ngegera y'inka yica nkayimaramo umwuka, wowe ndakumaramo umwuka, mukaba amazi ari mu kajoro mwebwe. Bosi bura bosi ni uwo. Iki ni oya iki? Oya wenda kwishe. Ndasira wakina bago. Ndasira go. I'm very stupid, I'm very foolish. Yeah.